usanze banabiri kibazo cyo kuvuga cyane nawe ugera ukamuvuga mu gakongeza mugerageze tufate karakta cyangwa umuco wa development kandi kugira turimo gukora ntabwo ari umwanya w'ubuvuzi mureke dukore sibyo nituba tuvuga tube turimo guhanana turimo kubahana uruti rwose kurya baratukeneje burya bagize gutya ariko dukore sibyo murakoze twite ku miryango yacu twite ku bana bacu na bagore mwe ejo bundi nagiye ahari aho si iwacu ariko ntekereza ko namwe muzabibona nagiye mu mujyi nijoro cyane njye hariya kwa mavuko kuri iriya nzu y'amakuruzi hasanga utwana dutatu duto cyane kurusha kamwe ni kari kazi no kuvuga kajya kuvuga ngo igiceri kakabarambike igiceri ntazi n'ibyo bwaba usanga buricaye ku manuza ku masikariye nkaho ndahagarara ku manda yanjye mo abana ngenda ari nayo hari nijoro masaha moya usanga ubwaga mu gicaye ndabaza ati yemwe ba tubiri twari dukuzeho ariko akana baragahinje yemwe ba naje hano gukora iki akana urebye ko agiye kuza waba bagiye kukaza ngo bagashyira baramutse kuvuga mu gicaye ntikari kaza kukivuga noneho kajya nakabaza n'iki kajya kuba ese uwo mwana arabwira ngo iki ubwana aravuga ngo igice ubwo igice rwo ni ugusabiriza abana basa neza aravuga ngo igice mfata telefoni ndatangira guhamagara visi meya w'umujyi sinanamubona mpamagara abapolisi nabonaga aho ngaho araza namaze uwaba bana babataye baterure bajyana ati yawe ati wiyiki wibese nyuma y'iyi nzu gatoya ati ubu hari banyina na banyirasenge babaperezida nako bazi ko ari amasaha yabo gusohoka mu biri urumva ibyo bintu rero utekereza nk'uwo muco n'umupolisi arajanga ati bane zise ntabwo babashyira igendere tugiye gushaka banyina bihishe ntari nyuma y'ibiti tuba bahereze ntazazana bafungiye wowe waba uri mu barangije urumva ibyo byose rero bitubereye iyo mico irimo kubera mu mahwa mutuje iyo mico ni bagenzi bacu tugerageze ibyo bintu tubyiteho sore naturutse mu kagari ka bibare uyu ni umurenge turimo n'uwa kimironko naturutse mu kagari ka bibare umudugudu w'abatuje hanyuma muri iyi nama murimo y'abagore munizihiza umunsi mpuzamahanga wahariwe umugore hagarutswe ku ruhare rw'abagabo mu kubafasha iterambere ry'abagore rudashimishije cyane ni nk'aho basubiza inyuma intambwe murakoze cyane kumva icyo kibazo ni ikibazo cyiza nk'uko mukimbajije ariko niba mwateze amatwi neza kiri mu muhigo kuko harimo kurwanya ubuzererezi ndetse no guta ishuri kw'abana no kurwanya inda ziterwa abana b'abangavu ibyo byombi iyo bifatanyirije hamwe bikubiye mu kurwanya ihohoterwa rikorerwa mu muryango ndetse n'amakimbirane burya kenshi umugore wumva neza inshingano ze ndetse n'umugabo yumva inshingano ze ntabwo ashaka gufata umwana ngo amujyane mu mahanga ibyo rero bikurura ubuzererezi niyo mpamvu ntabwo twakirengagije icyo tuzagifatanya cyane rwose kuko nicyo gishobora kugera kuri izo ngaruka z'ibyo byose icyo tuzagikora dute rero ni ukuganiriza umuryango urugo ku rundi tureba ngo ese koko abana wabyaye ubitaye ese ni izihe mbogamizi zihari murabona ibi bikorwa byose byakozwe byaturutse mu bushobozi bw'abagore ndetse dufatanyije n'umurenge ubwo bufatanye rero n'ubundi tuzabukomeza kubera ko inzego ziri hano mu murenge ni ku rwego rw'umurenge ni akagari ni umudugudu ni abajyanama b'ubuzima n'abahagarariye imidugudu murumva ko izo nzego zose nidufatanya icyo cyose kizacika burundu ku buryo igihugu cyacu kigumana umutekano ukwiriye mu mihigo